abantu barantuka uko bashaka ntacyo bintwaye. Nanga ko bayajyana mu bintu bitari ngombwa. Rwose ibyo simbyemera ngo umugore aratwite ngo ngiye kumuha amafaranga ukura mu misoro yanjye, si jye wamuteye inda, uwagiye gutera inda utazabasha kurera uwo mwana. Gufasha umuntu, Ni bibi. umubyeyi iyo umufashije atwite umwana akavuka ameze neza, si inyungu ku gihugu? Aramaze rwose. Ko umubwiye ngo nabyara abana 7, 8 uzabamurerera fayini nubwo umara kuyamuha. Rero nari ngiye kuvuga ngo nibura iyaba babahaga n'ibyo biryo ntibabaha amafaranga nabyo barabigurisha. Uhora wumva shasha kibondo zigurishwa uko zingana. Isambu yo guturamo yo uzayibaha? Ndabaza leta insubize. N'isambu yo guturamo uzayibaha leta we? Ko jimye wihereye umugabo inzoga akinywera agahaga akagaruka agatera n'indi nda, wamenyera n'isambu abo bana bazaturamo uzayimuha? Biramutse bigeze icyo bizakora, bizatwigisha gukora, bitwigishe kugira ibyo twigomwa kugira ngo igihugu kibe muri rusange, kandi tuzabigeraho. Bizabigisha gusiba ka gasobanuye kanyu. Byigisha birirwaga bambaye ubusa noneho kwambara. Bitwigishe gukora. Byigisha umunyarwanda gucunga neza umutungo uhari uko ungana. Bamwe birirwa bidagadura mu mitungo ya leta bayibikora uko bashaka. Ngira ngo nabo bazikubita agashyi kuko nidupfa tuzapfana twese, ntituzapfa ngo basigare. Iyo niyo mindset tubona ikwiriye kuranga umunyarwanda cyane. Ntihakagire umuntu ugukangisha ngo ndahari nturi bubeho, arakubeshya. Twabikangishijwe kenshi, ariko mwabana mwe ko njya mbivuga, uru Rwanda rwambutse inyanja irimo imihengeri iteye ubwoba. Uyu munsi urarukangisha umugezi sha ngo niwo ruri butinye. Impanuka nk'iriya ubundi ntabwo zikwiye kuba zikiba mu Rwanda. Nta muntu n'umwe utazi imiterere y'iki gihugu cyacu. Imisozi, uriya muhanda vraiment ni mubi. Buri muntu wese awugeramo akagira ubwoba akitwararika. Njye rero nagerageje no kubaza, dore ko nkunda kubaza kubi. Abantu bakakubwira bati ariko nyiri imodoka aba yavuze ko ugomba gukora amatura ya nayo. Uriruka rero kugira ngo uyakore. Na ya polisi na za Sofiya biba mu muhanda, sha umenya kabisa ariya mabisi simbizi, umenya bo barayasoneye. Rero rwose yarasonewe mbona nawe uzarebe ko bagucaho. Ariya ajya mu cyaro cyane cyane, umuntu azakubwira ngo urakora amatura ane Kigali Rubavu, wowe nturi umuntu, uri imashini. mwaramukanye amahoro y'Imana abakunzi ba One Nation Radio. Iyi ni radiyo ya Diaspora y'u Rwanda, ijwi rya Diaspora y'u Rwanda. Muri weekend twongeye kuba turi kumwe na Madamu Ingabire Marie Immaculée, n'umuyobozi wa Transparency International ishami ry'u Rwanda. Tuneshejwe no kuba tugiye kuganira namwe kandi tubahaye ikaze imbere ya kamera na mikoro za One Nation Radio. Murakoze cyane. Nanjye nishimiye kuganira namwe. Wa gatandatu umeze neza rwose, urimo umucyo, ubona ko ari umunsi mwiza, uramutse urimo icyizere. Ni byinshi byo kuganira namwe. Iyo tugira umugisha tukaganira namwe, ntabwo ari ikintu twafata for granted. Biba ari byinshi mwaduhamo inama, ibitekerezo ndetse n'ibyifuzo. Turaganira ku ngingo nk'ebyiri zitandukanye z'ibikorwa bibera hano imbere mu gihugu. Turaganira ku gikorwa guverinoma y'u Rwanda imaze iminsi itangaje ko hari ikigiye kwiyongera ku misoro. Tunarebe no kuri raporo ya CPI mwashyize hanze mu cyumweru gishize ku birebana na ruswa muri rusange n'ubushake buhari mu kwirwanya. Reka mbere kuri icyo cya mbere, mwabyakiriye mute kubona ko hari ibikorwa byabaye, leta y'u Rwanda igafata umwanzuro wo kongera imisoro hakagira n'izamurwa
hakagira n'ibindi bikoresho bitandukanye bitari bifite VAT cyangwa bitatangaga umusoro ku nyungu, irimo telefone n'ibikoresho bitandukanye by'itumanaho bigiye gutangirwa VAT. Reaction yanyu yabaye iyihe? Bose navuga ngo nabyakiriye gute? Icyo nzi, imisoro ni ngombwa. Nta gihugu na kimwe gishobora kubaho ku isi nta misoro. Mu bisanzwe rero burya yewe iyo hatazamutse imisoro y'ibiribwa, kuko imisoro y'ibiribwa intera ubwoba, kuko iyo izamutse n'abacuruzi bazamura ibiciro, ugasanga abaturage barashonje. Ariko ibindi dukenera mu buzima bwa buri munsi, yego, ariko umuntu ashobora no kubaho atabifite kandi ntagire icyaba. Dukwiye kwihanganira ko iyo misoro izamuka, kuko nibwo igihugu kizabasha kubaho. Ariko burya muzi ko hari n'ibihugu bisorera na televiziyo. Kuba utunze televiziyo ubwayo ugasora. Kuvuga rero ngo imodoka ngo izajya isora 50,000 ku mwaka, ni ukuri igihe numva nta gikuba cyacitse pe, numva ari ntacyo. Ku mwaka 50,000, niba uri umuntu ubasha gutunga imodoka ntabwo wabibura, tuvugishije ukuri. Icyasekeje ni uko hari abo nabonye basakuzaga cyane bapinga iyo misoro y'imodoka kandi ntazo batunze. Numvise binsekeje. Hari abo nzi neza rwose izo modoka ntazo batunze, ariko nibo bari bakamejeje. Rero nabyakiriye nk'ibintu bikenewe mu gihugu, kandi ngasanga twebwe abenegihugu ni inshingano zacu. None se turumva twazahora dutunzwe n'imisoro y'abaturage b'ibindi bihugu? No, natwe tugomba kugerageza kwigira. Niko, ni naryo shema, ni nacyo cyubahiro cy'umuntu. Niryo shema nacyo cyubahiro cy'umuntu. Ariko hari abavuga bati timing y'ibi bintu ifitemo ukuntu bitari kubyumva neza. Bazamuye imisoro n'amahoro dutanga, hari n'andi mafaranga yazamuwe kuri pansiyo, bakavuga bati ibi bintu kibihuriranye byombi mu gihe gisa nk'aho ari kimwe, kandi ahubwo bigendanye. Yego. Iyo misoro niyo izatuma n'aya mafaranga yo kuri pansiyo azamuka. Kandi ndagira ngo twemeranye, tutigijije nkana, amafaranga ya pansiyo ni make cyane, ni make pe. Urebye ubuzima uko buhagaze ubu ngubu, ariko umenya abo batajya mu masoko ari hanze aha ngo barebe, kandi rya soko uko ruhari uhahiramo niryo n'uwagiye mu kiruhuko cy'izabukuru ahahiramo. Mbese ubwo urumva, erega tugomba kujya dutekereza izo mpande zose, kandi tukamenya n'ubushobozi bwa leta yacu ko bungana. Rwose igihe biriya ndabyemera, gusa icyo ntemera, abantu barantuka uko bashaka, ntacyo bintwaye. Nanga ko bayajyana mu bintu bitari ngombwa. Rwose ibyo simbyemera, ngo umugore aratwite ngo ngiye kumuha amafaranga ukura mu misoro yanjye, si jye wamuteye inda. Uwagiye gutera inda utazabasha kurera uwo mwana, bene ayo niyo ngewe ntemera mu by'ukuri, nta kubeshya. Gutanga imisoro nta kibazo bifiteho, ntacyo bifite, ariko hari ibyo akoreshwa ugira ikibazo, no gufasha abantu. Ujya kunza kubitangaho urugero, kubakorera inshingano bakakwiriye kuba bikorera. Ariko nubwo ukunda kubigarukaho, yego, danje irimo ni iyihe? Gufasha umuntu, umubyeyi iyo umufashije atwite, umwana akavuka ameze neza, si inyungu ku gihugu? Aramaze rwose. Ufashije umubyeyi ufite umwana ukamurinda kuba yarwara bwaki, hari ikibazo kirimo? Ibyo nabyo nzemera. Nibura mbwira uti 2 ba mbere 3, ibyo ngibyo leta izagufasha. Ubundi ikintu leta ikwiye kubikora ni ukumvisha buri munyarwanda ko afite inshingano ubwe zo kurera abana abyaye, bityo akabyara abangana n'ubushobozi bwe. Ngewe niyo nshingano ya leta nemera. Naho kuvuga ngo ntacyo, uzi ko hari intara zimwe, uturere tumwe hariya nabonye abagabo bamara kwinywera urwagwa baruhaze bagataha ngo mugabo ngo tera inda leta iragushyigikiye. Icyo si urumva ari ibintu wowe uriho uragira abantu abanebwe, uriho urabagira ntibindeba. Ntabwo aba aribo banyarwanda dukeneye, ntabwo aribo dukeneye rwose, kandi nyamara leta izabitekerezeho. Ariko urumva n'ubundi si ubwo mwana wavutse, umugore afite abana 7 already,
bamureke kugira ngo atange urugero. ninde wakubwiye ko umuntu umaze kugera mu bana 7 wamuzamura ukagera aho umugeza? Ntabwo bibaho. Nunamufata ukuboko azasubira inyuma, ahubwo nawe agusubize iyo mumanukane. ngo Ko byibuze waramira ba bana ntabwo baramira. Icya mbere base babo bana banywera ayo mafaranga, izi ngero turazifite nyinshi pe, barayanywera kubera ko bizeye ko leta iri buyabatange yabaha ayandi na wa mwana ntabyo. Ese ubundi bibaza ko uwo mwana ari uko mu by'ukuri yabibuze? Umunyarwanda wabura dodo n'indi, umunyarwanda wabura ibishyimbo ni bangahe? Ntabwo ari benshi cyane. Kandi ibyo byonyine ubashije kumenya uko bitegura, uko bigaburira umwana, nta bwaki yarwara. Bayirwara kubera iki? Abenshi cyane pe. Sinirengagije nyine ko hari koko abatishoboye bya burundu, ariko abo nta nubwo bagera kuri 1%, ni 0 n'ibice. Ndashaka rero kukubwira ngo babaye bajijukiwe n'ibyo, bakabitegura neza, bakabigaburira abana, nta mwana warwara bwaki. Abana bazira uburangare n'ubujiji bw'ababyeyi, sibyo? No gusigana kwabo, umubyeyi ntiyite ku bana. Umugabo arava mu kabari buri munsi saa 3 saa 4 z'ijoro, yaba imfura ntataha arwana, kuko abenshi banataha barwana. Warangiza ukavuga ngo azajya no kureba niba abana bariye indyo yuzuye, ukavuga ngo azajya kwibuka gufasha umugore imirimo aba arimo azungurukamo, umugore nawe yite ku bana. Ntabwo bishoboka. Nicyo kibazo rero dufite. Ibindi ni ugupfa kureba gusa. Buri muyobozi wese uje ngo agatanga igisubizo cye, n'undi uje agatanga icye. Ibyo ntacyo byari bintwaye, ariko ikimbabaza ni uko badasubira inyuma ngo bakore evaluation, barebe uwababaza. Izi ECD ziri mu ngo z'abantu, bariya abana birirwamo bafashwe gute? Ba caregivers bahagera ryari, bakamara amasaha angahe, bagataha ryari? Ibyo byose nta n'umwe uzabikubwira, ko ndazi neza ko batabizi. Gahunda ubwayo yari nziza cyane, nubwo yajemo ruswa, twarabivuze. Abaturage kajya guha komite yatoranyaga imiryango ruswa kugira ngo bamushyire muri abo, kuko babakoreraga neza inzu. Ibyo rwose byo nta kibazo binteye, ni na byiza cyane nibabikore koko. Abana babona aho birirwa, udafite ikibazo ko bashobora guhohoterwa, udafite mbese nawe wumva utekanye, ukora imirimo yawe neza. Ninde se ujya usubirayo kureba uko bimeze? N'umukuru w'umudugudu nawe aba yagiye mu bye, n'umubaza azasanga atabizi. N'utagiye mu bye rega ibyo ntabyitayeho, arumva bitamureba. nibyo ni ikibazo unabigarukaho cyane. Nanjye n'ibitekerezo nemera, umuntu ufite inshingano zo kurera abantu yabyaye mu buryo bwo kudatanga n'urugero rubi, n'undi muntu akaba yakomeza umurongo nk'uwo nguwo ngo leta izamufasha. Usange abantu barabyara abana benshi kandi badashoboye kubarera, bikazateza n'ikibazo muri sembera. Nabwo icyo nagarukaho ku cyo twavuganaga. Ese reka nkubaze, ko umubwiye ngo nabyara abana 7 8 uzabamurerera fayini, nubwo umara kuyamuha. Rero nari ngiye kuvuga ngo nibura iyo babahaga n'ibyo biryo ntibabaha amafaranga, nabyo barabigurisha. Uhora wumva shesha kibondo zigurishwa uko zingana. Isambu yo guturamo yo uzayibaha? Ndabaza leta insubize. N'isambu yo guturamo uzayibaha leta we? Ko jimye wihereye umugabo inzoga akinywera agahaga, akagaruka agatera n'indi nda, wamenyera n'isambu abo bana bazaturamo uzayimuha? Ko leta ntabwo ari ibabwira ngo babyara abana 8. Nicyo kimwe naho ariyo. Njyewe niyo mbishinja. Kandi hora bashishikariza kubyara bake bashoboye kurera. Babivuga nabi cyane. Mubyara abo mushoboye kurera. Noneho rero ni nk'abavugabutumwa nyine bakubwira ntuzice, ni icyaha. Byabujije abantu kwica se? Ntibamenye rero ikibura muri ubwo butumwa. Nabo rero ni nk'ibyo ngibyo neza neza, ngo byara abo mushoboye kurera. Okay, fine, urabivuze. Hanyuma se niba ugiye guha incentive wabarengeje, ubutumwa watanze n'ubuhe? Ntabwo. Ese ubundi gushobora kurera wamubwiye ni ukuri? Wamweretse ko kurera harimo no kuhagira uwo mwana, kumukingiza, kumuvuza igihe yarwaye, kumushyira mu ishuri, kumuha umwanya wo gukina, bya bindi byose umwana akeneye, sibyo?
ntabwo kubyara aba ashoboye kurera ari abo ushobora kugaburira ibijumba n'ibishyimbo byonyine, ntabwo ariko kubyara aba ushoboye, kandi abenshi mu myumvire y'Abanyarwanda aho tugeze uba wumva ngo ibyo birahagije, ngo yariye kandi yahaze, yariye iki? hari abavuga bati ibyahaza batatu na bane byabahaza. Ntabwo ari byo. Umwana agomba kugira indyo agenewe yuzuye imuhagije imukwiriye bitewe n'ikigero cy'imyaka agezemo. Yego. Umwana uzagira amezi 6 ntabone imfashabere niyo nyina azaba afite amashereka angana gute, uwo mwana azagira ikibazo no mu mikurire. So rero ntabwo ibihaza abana 3 na 4 byabahaza, ntabwo ari byo. Ariko kuri icyo ngicyo unyibukije ibintu tuba tubona turi mu makuru, hari abantu baza bazenguruka bagenda bazenguruka hirya no hino bitwa ngo ni give directly, sinzi niba mwarabumviseho, bagenda batanga amafaranga mu baturage, biriya byo mubisesengura mute? Muco mubi cyane. Uwansaga yini nkabaza leta ngo ibireba, njyewe nabimenye nawe ubimenya, leta irihe? Kuko leta ni abayobozi igera nibo mbwira. Ndahera kuri Mutwarasibo, uriya muco barabona ariwo? Uriya muco niwo? Reka bategereze rero icyo uzabazanira. Bariya abantu bamenyereje amafaranga, reka nkubwire, ushobora kuyamuha ukamukoresha icyo ushaka cyose, cyose ariko kandi bumve ngo cyose. Ku muryango kuba waza ukunguka 800 si amafaranga ashobora kubahindurira ubuzima? Wenda bagira Imana bakayafata neza, ariko kenshi bene ayo mafaranga n'abayahabwa barayonona, barayangiza nk'andi mafaranga yose atavunnye umuntu. Ariko ubundi uri umuntu ugira gahunda, utekereza, uri ku murongo, 800 byagufasha gutera intambwe. Ahubwo hari aho twabonye byabaye source y'amakimbirane. Nibo benshi. Niba source y'amakimbirane. Kubera nyine ko atabavunnye batayakoreye. Si ibya gusa se byizanye. Ubwo biraganisha no ku byo wari wakomojeho mu minsi ishize, nibwo Trump yavuze ko agiye nako yarabitangiye, yavana USAID mu gukomeza gufasha abantu n'ibihugu byafashwaga n'u Rwanda rurimo, baba bahagaritse ku mezi 3. Ntabwo ubona ko bishobora kuzagira ingaruka ku bushobozi ku mibereho y'Abanyarwanda, cyane cyane USAID riri mu by'ubuzima? Ubona u Rwanda rukwiye kubikura ayahe masomo ku buryo ibintu nk'ibi bidakomeza kutujegeza ko byiboneye? Ahubwo USAID bihagarika kera, ubu tuba twarafashe ingamba, twarakomeje nyine turiyicarira, kuko hariya hari undi muntu ubikora, ariko kuki utibaza ngo arabigukorera nkande? Mupfana iki? Aragushinzwe? USAID nijyana ibyayo, natwe twige kubaho, kandi tuzabasha kubaho. Tuzabuzwa n'iki? Ishyuhu uretse gatoya urebe, tuzabaho kandi bizadukuriraho n'igisuzuguriro, wa mugani w'abarokore. Ntabwo biroroha, kuko abadiplomate muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari kuzenguruka hirya no hino basabira u Rwanda ibihano, no ku munsi w'ejo nibwo wabanjirije w'ejo twabonye European Union yemeranya na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kujyana n'ubufatanye n'u Rwanda nabo mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro, bagira ibyo bahagarika. Hari n'ibindi bihano bishobora kuza, u Rwanda ruzabasha kubaho mu bihano. N'injajwa ubundi se bari basinyiye babihagarika, ntacyo tuzaba. Reka nkubwize ukuri, ntacyo ushobora kuba ngo nuko umwanzi wawe ari we wagipanze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya akunda kuvuga ijambo nkunda cyane, ajya atubwira buri munsi ati Sibomana nyine. Ubundi se wibaza ngo kubera ko ngo badufasha ayo mabuye y'agaciro ni mpanguhe, nibabona nta nyungu babifitemo bazabihagarika. Ni nk'uko natwe dushobora kubona ntayo tubifitemo tukabihagarika, nuko bimeze. Ibyo rero reka nkubwire, niba nabifata uko bashaka, Kongo ntizaturuta. Ntabwo bazagira umuhanda ngo ni kubera iki, ntabwo abaturage babo bazareka kurya inyamaswa zibateza Ebola ngo ni kubera iki. Mbega ntabwo bazatera intambwe n'imwe ijyana ku iterambere kubera ko twe baduhagarikiye. Njyewe sinkunda no kubyita imfashanyo, ni ubutwererane. Nabo babifitemo inyungu, ubwo bazashyire ku munzani barebe. Hari ikindi kugira ngo ujye hari uwo numva nabwira ngo rwose tubabarire mbimwingingira, negative, ntawe rwose.
kuko n'ubundi burya imishwi y'inkoko ntabwo ibayeho kubera impuhwe z'agace. Yego, aha mbonereho n'umwanya wo kwiyama abantu biha gushyanuka babuza abandi guca imigani ukagira ngo nibo bayihimbye. Ntubona nk'uyu mugani nciye ubu ntiwabura abahurura hariya biruka ubwo ngubwo watukanye wise abantu agaca. Ni amazi. Imigani y'ikinyarwanda ari njyewe wayiciye, sinayisanzeho ko burya kubera amateka ntazi na cyinshi, ariko ukabona umuntu arihandagaje hariya rwose. si guca umugani si umuco nyarwanda. Sesa uwo mugani ntiwawusanze, Yego. gusa kandi urashyanuka umugani ugana kariho. si ibyo nyine, urashyanuka mu biki. ariko abantu badafite ibitekerezo hari abantu bihaye kuba najyo bataka inzira umuntu agitanzemo kugira ngo basubize ibyo uvuze. n'ubundi rega burya niho abaganisha, ariko akareba ukuntu abivuga. naho ubundi abanyarwanda se genda bayobewe, niho abaganisha rwose. genda agira ngo njye inama, ninde nagishije inama? ubundi inzu ingana atya yarangiriye izihe? arabona mbayeho nabi? ntabwo bibayeho nabi. mbese ubu umunsi arangira inama ngana gutya ntanamugishije y'iki kwe? tujye tuvugisha ukuri. kuri icyo cy'inkunga n'inguzanyo, urebye u Rwanda ruragerageza rushaka kwidepanda kuri bije minecofin iri mu nteko yerekana ko ruri hejuru ya 60% ku biva imbere mu gihugu, ibindi ni inkunga n'inguzanyo. ziramuka zihagaze u Rwanda twabasha kubaho kuri 65% by'ingengo y'imari dukenera. twabaho uko tureshya kandi tukongera tukanayongera mu gihe gito cyane, wabona tugeze no kuri 80%. yewe nabaye muri iki gihugu ikintu kingana hafi umwaka nkora ndahembwa, sijya jyenyine, abo twari kumwe bose icyo gihe. mwebwe urwo Rwanda ntimuruzi, mugira Imana. ni nayo mpamvu ubu mbona mufite ubwoba none kandi uko nabagaho kiriya gihe n'ubu ndiko ndiho. umuntu yiga kuba gutungwa n'ibyo afite, sibyo? umuntu yiga kutifuza, kutagira irari. umuntu akamenya ko ushaka gusoroma birebire ugatokorwa. icyo gihe rero ndashaka kukumenyesha ko tuzabaho. ibyo bihe mwanyuzemo byari bikomeye, byabigishije iki nk'abanyarwanda? ibi bihe bishobora kubaho nubwo ntawe uramenya ko byabaho, ko haracyari ibiganiro, byakigisha iki nk'abanyarwanda? ntabwo nifuza ko bibaho, icyo cyumvikane neza. ariko biramutse bibayeho nasubira hahandi nkavuga ngo ese wenda kiragiye ko ariho nari ngifite n'umwana wiga ishuri, kiragiye ko ari ngifite n'uwo ngaburira, kiragiye ko ariho. ubwo si jyewe wivuga, ni abandi benshi. ko biriya twabishoboye, uyu munsi turabinanizwa iki? turabishobora kuko na cya gihe byashobotse, kandi kiriya gihe ibihe byari bibi cyane. ushobora kwemera ko nta n'uwagiraga inzara araramo? ubu se ninde urara hanze? ninde se urara mu nzu amadirishya n'inzugi bikingishije amakarito? ntawe. icyo gihe nta n'ikindi twari dufite usibye n'ibiryo, kandi twabayeho. biramutse bigeze icyo bizakora, bizatwigisha gukora, bitwigishe kugira ibyo twigomwa kugira ngo igihugu kibe muri rusange, kandi tuzabigeraho. bizabigisha gusiba kagasobanuye kanyu. byigisha birirwaga bambaye ubusa noneho kwambara. bitwigishe gukora, byigisha umunyarwanda gucunga neza umutungo uhari uko ungana. bamwe birirwa bidagadura mu mitungo ya leta bayibikora uko bashaka, ngira ngo nabo bazikubita agashyi, kuko nidupfa tuzapfana twese, ntituzapfa ngo basigare. iyo niyo mindset tubona ikwiriye kuranga umunyarwanda cyane. ntihakagire umuntu ugukangisha ngo ndahari nturi bubeho, arakubeshya. twabikangishijwe kenshi, ariko mwabana mwe ko njya mbivuga, uru Rwanda rwambutse inyanja irimo imihengeri iteye ubwoba. uyu munsi urarukangisha umugezi sha ngo niwo ruri butinye? icyo ndaguhakaniye. bose babiri niwe wigeze kuririmba ati twanyuze mu bisate by'ibirahure
badukangisha ibimene by'ibicuma. ibimene by'ibicuma Yego. nibyo. Ibyo uvuga nimba mu Rwanda rwavuye kure kandi twavuye kure tesite ahubwo rwarageragejwe. bakwiye no kutwubaha Bakwiriye kudufatiraho amasomo. yego resilience yacu ntabwo ari abantu benshi bayibona Yego, ibyo ndabyemera nk'umunyarwanda nanjye aho nuko ngaho. rero ntaho yagiye Cyane ntaho yagiye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika niwe yigeze gutanga urugero mu bihe byo kwiyamamaza ati muri ntare zibawe n'indi ntare ugomba kugenda muri uwo murongo. Reka tujye kuri mubaho nyine nk'intare. Ishyamba, intare mu ishyamba hari uwakubwiye ko bayihigira? Hari uwakubwiye ko bayirindira umutekano? Kirabyishoboreye. ntangira navuze ko turi buganire no kuri CPI mu kiganiro turi kuganira tukomoreje ku byuho bigihari, ari nayo dusoreza. niho tugiye gusorezaho. Turi mu kiganiro wakomoje ku byuho bihari bya ruswa, unakomoza no ku bigo mbonezamikurire ama ECD aho abantu barimo za ruswa. Mwasohoye RBI mwerekana ko harimo ruswa irimo ntoya irahari, ariko muri CPI inzego zo kurwanya ruswa uburyo zubatse zirahari, n'amanota y'u Rwanda arazamuka ruva ku mwanya wa kane rugera ku mwanya wa gatatu, nubwo runganya na Botswana amanota arazamuka. Ariko wibuke ko Botswana yabayeho ituri imbere. Uyu mwaka niho tunganyije, utaha tuzayisiga. Amanota yazamutse yavuye kuri 53 agera kuri 57, u Rwanda ruva kuri 49 ku isi rugera kuri 40 niba ari na gatatu. Birahura bite kuba mu ishusho ndende ngari murebeye uburyo ruswa irwanwa mu Rwanda, dufite amanota meza, ariko wakwinjira mu mikorere ugasanga irahari, ndetse no mu nzego zishinzwe kwirwanya ruswa irimo? Birahura cyane. Rwanda Bribery Index ni yacu abanyarwanda, nitwe tuyikora nka Transparency International Rwanda Chapter. Twebwe rero tureba kuva ku mutwarasibo kuzamuka ukazagera aho dushobora kugera. Tubona byinshi rero. Umuturage watanze ruswa bakamubeshya ngo niyubake, bugacya bakamusenyera, twe turamubona tukamumenya. Ariko uriya nawe reka mbimubwire ko mumufitiye impuhwe atarimo, bajye bamusenyera cyane kandi vuba. Utanga ruswa ngo yubake, utanga ruswa ngo bakunde bamwemerera ibyo amategeko atamwemerera, ahubwo bamusenyera batinze. Bakwiye rwose kumusenyera kandi byihuta. Uwo ntabwo muririra, ntabwo abarwa amahuye n'akarengane. Niwe wabanje kwirenganya. Uzirenganya se urenganurwe nande wundi? Icyo gihe rero ako kuri icyo ngicyo nyihanganira, abavuga bati ni gute inzego z'ibanze zireka inzu kubaka, fondasiyo ikajyaho, igikuta cya mbere kikajyaho, bakibuka kuyisenya ari uko bamaze kwisakara. Nanjye niko mvuga, ariko kandi baramaze nibaguhe n'icyo gihano. Reka gihe nkubwire, wowe uriho utanga amafaranga ngo bakureke ukora ibitemewe, wubaka ahantu hatemewe, usibye n'akajagari wateza mu gihugu, uriho uranateza ubusumbane mu banyarwanda, kuko udafite ya mafaranga cyangwa udafite uwo mutima wo gutanga ruswa ntazayubaka. Kandi ubusumbane buteza umutima mubi mu baturage, ubusumbane mu baturage buteranya leta n'abaturage. Ubusege ugira ngo sifitanye ikibazo na leta, ko yanyimye umuhanda rwose bifitanye nayo ikibazo gikomeye. Rero iyo utangiye gusumbanisha abaturage bawe, uba uriho ubatera umutima mubi. Umwe yibaza ati ariko jyewe nazize iki? Njye sindi umwana w'iki gihugu nk'abandi, njyewe navutse inyuma y'inda, urabibona? Ubwo rero nibaguhane, kuko nawe nturi umunyarwanda mwiza, nawe ntushaka guteza igihugu imbere, ahubwo urakidindiza. Baguhanye si byo ngiye byambabaza? Oya, ntabwo nababara rwose, bambabarire, izo mpuhwe ntazo mfite. Tegereza, reka nkubwire, kenshi barakubwira ngo baratinda, nagira ngo babimpe vuba. Umunyarwanda yaciye umugani ngo imbwa yarihuse ibyara bitabona. Wowe bagutindije, icyo nsaba leta nigaragaze neza koko iminsi icyangombwa nasabye imara, ngo babe bampakaniye cyangwa banyemereye. Hanyuma iyo minsi nirenga, ntukimbe, ndajya kwitabaza inzego ziri hejuru yawe. Wari wabona umuntu muri iki gihugu utagira ahantu wamurega? Wowe hari uzi? Urwo rwego se rwaba ari uruhe? Nibarekere bikore gutya. Njye niho nzakwemera nk'umunyarwanda w'imfura,
w'umwana mwiza. Izo nzego nizitakurengera ugere no ku zindi, ugere no ku zindi. Mm. Ese kuki bamenya kuza kutwitabaza iyo babasenyeye, Mm. iyo batarabasenyera bataraza, kandi akaza igihe cyararenze ari turete. Ikimbabaje akaza no kuganyira uwo bitababaje. Ariko se ubu ntabwo bajya basenyera barubatse ahantu hemewe babifite n'uburenganzira, cyangwa abenshi bo Abo ni ikindi kibazo. Mm. Abo gihe si bamvuga abo ngabo rwose turanabavugira tukabaza Mm. impamvu n'igituma. N'abayobozi nyine b'inzego z'ibanze hari ibyo bahuzagurikamo kubera ko hakundi kwabo bakora nk'amarobo. Mm. Erega n'ubundi baba bakwiye gusobanurira abaturage master plan. Uyu mudugudu ntuyemo simba nakabaye ntuye aha, ntazi ko hari hemewe kubakwa n'ahatemewe kubakwa. Mm. Ku buryo n'undi uzaza ayo makuru gushaka kuyabona hahandi biroroshye uramutse ushatse kumenya. biroroshye, ariko twese ntitwayageraho. Mm. Njyewe byanyorohera nawe kubera ko dufite na interineti, sibyo? Mm. Tuzi no kubisacinga. Ntabwo umunyarwanda wese ubwo bushobozi abufite. Leta se ahubwo yaba yatwunganiraga muri ibyo byo kutuzibira bene ibyo byuho by'aho tudashoboye kugera, ariko igateshwa ibyo ikajyamo. Mm. wari uhereye ku byo by'imyubakire ariko rukomeje uvuga ko muri Uyo RBI mwinjira. CPI rero, CPI yo iriya corruption perception index si twe tuyikora, ikorwa na sekretariya ku rwego rw'isi. Ntabwo bagendera ku maraporo mutanga. Wapi? Dore bagendera ku maraporo atangwa na za World Bank, na za FMI, na za UNDP, na za ibyo bigo by'imari mpuzamahanga n'iby'iterambere bibyaro n'ibyande, kuko bo bareba ya mishinga ikomeye cyane, bakareba uko ubuzima bw'umuturage bwagiye buhinduka, donc buzamuka bugana heza, bakareba mbega bo bareba ibintu, bo bareba amafaranga amwe afatika y'amantuza y'amamiliyari n'amamiliyari, uzababaza amaproje ayubaka imihanda, ibirari biki. Hanyuma rero jyewe uzambaze aya mudugudu n'umutekano n'abatwara imyanda, nawe ngereranyiriza ibyo bintu. Niyo mpamvu ntimuzatangare rero kubona bihushana, ntibihuje. muri CPI y'u Rwanda gusa na bribery index report ibyo nabonye tujya dushaka nko guhuza, ariko nabyo tukabarusha amakuru, ni amategeko, kuko bo barayasoma gusa bakareba ko ahari, ariko ntabwo bareba enforcement yayo. Twe rero nayo turayireba. nanga ikintu gituma u Rwanda rubona amanota meza ni uko basanga amategeko ahari n'inzego zo kuyubahiriza zihari, bagahita babibonamo iki, ubushake bwa politiki byo kurwanya ruswa. Ariko muri mwebwe murinjira mukareba none aya mategeko uko ashyirwa mu bikorwa n'umusaruro cyane. Ubushake bwa politiki natwe turabwemera pe, burahari. Gusa ikibazo buri hejuru, uko ugenda umanuka bugenda bushira, mbese bumeze nk'isabune. Noneho ukajya kugera hasi hatagisigaye namba, ariko ubundi ubushake bwa politiki burahari. Niyo mpamvu ariya mategeko ahari. Turiga duhura n'ibindi bihugu, dukorana inama nyinshi, tuganira kuri byinshi, usanga niyo bafite ombudsman, yewe nkunda no kumwita ombudsperson, uwamwise ombudsman nuko yari azi ko azahora ari umugabo. None nabyo sha, u Rwanda rwaciye agahigo, runyiteranyaho, kandi ubundi ndarukunda cyane, rujya rugira ibintu byiza cyane. Ni ukuvuga ngo hari abarufite bakagenda mu gifaransa, mu cyongereza nabo bakarwita uko, ariko mu mazina yabo bakarwita andi mazina, n'inshingano ukabona ntizisa, sibyo? Ntabwo uzambwira ko ombudsperson ari ushinzwe guhuza leta n'abaturage kugira gute, no, ashinzwe kureba utwo tuntu twose akanadukumira, apana kwemera ko biba. Bakagenda bakajya muri ubwo, ugasanga hariyo auditor general, bareba imikorere ye bagasanga rutwa n'iyo atahari. Hano iwacu arakora, anatanga raporo buri mwaka, murayabona nimba mujya muri pake kabisa, babasubiriramo n'amadosiye yabahaye. Parike, ubushinjacyaha bakabishyikiriza aya madosiye bukayasuzuma. Nanjye kandi nemeranya nabwo kuri icyo pe, nanjye hari dosiye ndeba ngasanga mu by'ukuri nta cyaha gihanwa n'amategeko kirimo. Ntukabone rero ibyo auditor general byose yajyanye
ngo uvuge ngo ni icyaha gihanwa n'amategeko ngo kuba uwo muntu batamuhanya. Ikindi mutazi ibyo turabivuga cyane. turabivuga kandi ntabwo ari ibyo. Habamo n'uburangare, ahubwo ngewe icyo mpfa na leta ni ukureka izo ndangare zigakomeza kurangarira mu byacu, ntizikuremo ngo ushyiremo abandi batarangara. Nubwo byakoze bitarimo icyaha ariko yarangara. Ariko yarangara, harimo amakosa. Hari ibyahombye. None se mbwira, iyo auditor general yakuripotinze kubera ko hari bill wabuze ko wafayirinze nabi dosiye, bakaza kukubaza supporting document zimwe ukazibura, byamara kugera muri parike ukazishaka ukazibona, bisobanuye si uburangare, wabitse nabi impapuro za leta kuko wumvaga bitakureba, uri umubitsi mubi. Va aho ngaho haza undi uzamenya kubikira leta ibyayo neza, aho bimubarije hose akabibona. Ubwo abakozi baboneka babuzwa n'iki cy'amahinga, baboneka cyane. Yego. Uzambwire mbaguhe nibo bakeneye. Barahari kandi barashoboye. Barahari bashoboye, njye ndabizi cyane. Ese kuki abo muri ya miryango yacu icyo kibazo batakigira? Hasha, mwagiye mureka. Muri ihe miryango, iyi miryango yindi tubona itegamiye kuri leta, itagize gute mpuzamahanga cyangwa nyarwanda, uzanyereka umuryango uzagira icyo kibazo. Ntawe uzasaba PS, ntawe uzasaba supporting document ngo ayibure kuko azi ko yabizira. Muri leta ayibura kubera iki? Kubera ko azicira we nicira hanikubite. Ariko umushinga amategeko washyizeho itegeko ry'abakozi ba leta, ni ukuri mwana, reka dusaba abahari ubu badufashe babikosore ko birakabije. Wenda banga kubikosora kuko nabo ubwabo ari abakozi ba leta, baba bumva birengera, ariko nibarengera igihugu aho kwirengera kuko birakabije pe. Itegeko ry'abakozi ba leta harimo icyuho gikomeye, nta nubwo ari icyuho, ni icyobo. Icyuho ni gitoya, ni icyobo twese tuzamanuka tukagwamo. Kwirukana umukozi wa leta birakomeye cyane. Kwirukanya kujyana mu nkiko. Umwana wibereye kwa nyirakuru ntabwo uzi ko ari kirahani ikubite, ntushobora kumukora. Iyo umukoze nyirakuru arahaguruka. Hanyuma mu gusoza kuri CPI yagorora avuga, reka ko tubanze dushimire inzego. Dushimire leta y'u Rwanda ubwa mbere, tuyikongratulating kuko ntibumve mvuga gutyo, haba harimo ifoto leta yashyize. Tuyishimire, dushimire inzego. Naho zose kambwira abantu bimwe mu byo njya mfa n'inzego zimwe na zimwe, nk'iriya RIB, Rwanda Investigative Bureau, dupfa kwifunga. Nawe murafunga cyane, wagira ngo iyo mwiriwe nta munyarwanda mufunze mugira irungu. Ariko mu byazamuye u Rwanda no kutihanganira ruswa birimo, kandi bakakubwira ko ikibigaragaza ari uko ntawe RIB itinya cyangwa ngo imugere amajanja. Uwo uri we wese ukurikiranyweho ruswa iragufata kugeza igihe umucamanza azagira gute, azatangira umwanzuro. Ibyo babishimiye ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha, kandi njye nibyo nirirwa mpfa nabo. Nicyo gituma nakubwiye ko amanota yacu ataho. Ikindi numukire wowe uyatanga ngaho wayabakata nayamara. Ikindi baradushimira urwego rw'umuvunyi ukuntu rukurikirana ibibazo by'abaturage. Njyewe umujinya uba wanyishe, ahubwo mbona batinda cyane, sibyo? Ibyo byose rero njyewe nk'ubu ngubu nk'urugero, urwego rw'umuvunyi ruba rufite amadosiye ateye ubwoba menshi, ko abanyarwanda burya ntitunanyurwa. Niyo rwose ubibona neza ko nta ngingo n'imwe ikurengera ihari, urashorera ukajya ku muvunyi. Abavoka, abanyarwanda ndumva bose bacyumva, bakabibafashamo kuko bo yatsindwa uramwishyura. Nicyo kimwe na muganga. Muganga iyo ujyanyeyo umurwayi yapfa yakira urishyura, siko bimeze n'abandi. Rero mukwiye kugirana amasezerano ukamwishyura uko watsinze. Nta obligation de résultat ufite, ibyo ntibyashoboka kubera ko aba yakoze. Yatsinda yarakoze, kandi uramwishyurira ko yakoze. None se urumva byagenda gute? Kandi we ntashobora kumenya 100% ngo uzatsinda cyangwa uzatsindwa. Ariko hari abavoka bari malhonnête, ndabazi,
akaba abibona neza. Abaturage se ntitujya tubabuza kujurira, umwereka uti nta ngingo ufite ikurengera byihorere, akanga, bakazagaruka atari kuzi ko wangiriye inama nkayanga, none koko byananiranye, wese kuba yangiye inama nayo nakugiriye kandi waje ari uje kunsaba ngo avoka yari yambeshye. Abo nabo babaho turabizi, ariko hari n'ukundi kuntu, kubera nyine ibyo by'abanyarwanda batagira, ririya tegeko rero naryo rirapfuye. Iyo watsinzwe tuvuge, bakaba bagomba guteza iyi nzu cyamunara, nkajyana ku muvunyi nanarenganye by'ukuri, ariko igihe ikibazo cyanjye bataragikoraho, iyi nzu ikaba iragiye, ejo bundi bikazagaragara ko yagiye ku maherere itakinariho, iyo nzu itakinahari, wowe wayibonye nyine ku manyanga warayirigishije, ni ibintu byoroshye. Ibyo ngibyo mukongera gusubira mu zindi manza z'intuza. Kuki bavuga bananirwa kwihangana ngo bavuge bati nibategereze urwego rwa nyuma, noneho ahubwo twihutishe urwo rwego rwa nyuma ko rugerwaho, nabo abaturage binangira bashaka kunanirana tubangire, sibyo? Wenda katubwira umuntu uti niba uvuye muri court of appeal urajya ku muvunyi gukoraho iki kandi? mu rukiko rw'ubujurire Wavuye muri ruriya rukiko rw'ubujurire urajya ku muvunyi gukora iki? Kuko nawe wa mucamanza yasuzumye iby'inkiko zose zamubanjirije, n'umuvunyi nibyo azasuzuma. Urumva inkiko eshatu zose enye zajya ku murongo ngo zikurenganye, upfa iki n'ubutabera? Upfa iki? Of course hari abo barenganya twabibona, ariko nawe ufite uburyo bwo kuba wajurira. Ahubwo na iriya court of appeal n'igihe yakira imanza z'abanyarwanda, nibura ibimwereke. Umuntu araza kuregera, nawe nkubaze, ntiwize amategeko nturi, ariko umuntu arakwereka ko umucamanza yamutegetse ngo niyishyure serivisi atahawe, bigaragara ko atigeze ayihabwa kuko nta masezerano yayo ahari, noneho iyo serivisi ifite uwayimukoreye kandi uwo wayimukoreye yarishyuwe, n'ibimenyetso by'uko yayikoze n'uko yishyuwe birahari, uramutegeka kwishyura undi ukonkobotse hariya ute wowe nkandi? Ako ni akarengane kagaragara. Aho ngewe niho ndeba nkavuga nti iyi kesi pe harimo probability nyinshi ko harimo ruswa, kuko ruswa nyine ni perception. Transparency International ziriya nzego zindi zo zizareba imanza bakiriye bati ni ukuri bagerageje kurenganura abanyarwanda, nicyo gituma raporo zacu zigenda zidasa. Hanyuma ikintu kimwe cya nyuma nkubaza kuri ibi ngibi bya ruswa, ubibona ute nk'umuntu uri kurwanya ruswa n'akarengane, iyo muri raporo hajemo ko mu bariye ruswa harimo n'abashinzwe kuyirwanya, barimo abo muri investigation, mu bugenzacyaha, mu bushinjacyaha ndetse no mu bucamanza, izo nzego eshatu zarakurikiranye kandi ziza hejuru. Uzamanukire ungire hariya mu mirenge uzansanire amakuru, nawe uzaba udufashije. Nibo bayirya cyane kuko ni nabo bafite icyo baguteresha ubwoba, ukayibaha ngo bagukange. Ubugira ngo ugiye hari umuntu wampa ruswa? Rwose icyo cyaha nzapfa ntagikoze kitampamye. Apana ko ari uko ndi umutagatifu, azayimpa ngo mukorere ngo mumarire iki? Mbwira. Dosiye y'akarengane uyihutisha, bimenyekanisha. Barabizi ko zose ziragenda kandi natinze ntacyo azaba abaye gikabije. Abagenzacyaha, abashinjacyaha, abayobozi baba b'inzego z'ibanze, baba abayobozi bo mu kazi bakorana n'abantu, mbega ni nayo mpamvu n'ikibazo cyayo kibera, ni uko abakayirwanyije nabo wisanga barayijanditsemo. Niko bimeze. Bari mu nzego zo kwirwanya nabo cyane, banabishinzwe, banabihemberwa buri kwezi. Ubwo yaranduka iyo ruswa mu buryo bushoboka mu gihe abayirwanya nabo bayirya? Yaranduka 100% byo ntibyashoboka, kuko ngira ngo n'iyo urebye biriya bipimo nta gihugu kiragira 100%, biragoye. Ariko yagabanuka ku buryo bugaragara, tukareka kuba ba 43 tukaba ba 30, muri East Africa tukaba ba mbere, aho n'ubundi tukaba ba mbere. Oya, muri Afurika nako tukaba ba mbere nk'uko tuba mbere muri East Africa, ariko uzi kwishima ngo wabaye uwa mbere. Uzi buriya ngo muri East Africa nabaye uwa mbere,
ni nk'uko ubona nk'ubu ufite amaguru yawe abiri uri umusore barakubwiye ngo siganwa n'umuntu wacitse ukuguru ubwo se wakwishima ngo wamusize ngo kuko tumeze harimo n'abafite umunani Mm, 8%. cyane Mm. rwose ab'inkwakuzi inyarwanda umenya babita ba rwabuze isoni barayafite pe kandi baremye kandi bihagarariye hariya baraca imanza baranasaba ibihano baranagira gute n'ayo mahanga akabaha urubuga ngiyi si tubamo niyo Mm. Nimero dusoze ntabwo Yego. twasoza ntakubajije ku biherutse kuba tukanihanganisha n'imiryango yaburiye ababo hari impanuka ikomeye cyane yabereye muri Rulindo igatwara ubuzima bw'abantu 20 hari n'abandi bari muri critical condition muri CHK cyo kwihanganisha ni kimwe ariko ndagira ngo mpe comment imwe kuri comment numvanye abarokotse iriya mpanuka bavuga ko bambuwe hari abanyarwanda n'abandi baturage batandukanye bagiyeho impanuka yabereye biba amalaptop biba amatelefone bambura n'imyenda abantu ntabwo bari byabura kuko kuvirirana. turacyafite abo nita abatindi kandi ni abatindi pe Mm. muri twebwe mu muryango nyarwanda ubwo ni ubutindi ni ubuhemu ni ubwicanyi sinabona n'izina mbyita umuntu aho kwiruka umufasha ngo urebe ko nibura mwabasha gukiza ubuzima bwe niba agihumeka kwiruka ujya kwiba umwambura erega bakumva nta n'isoni bafite erega nabo bakajya mu muhanda bakavuga ngo ni abantu ibyo bintu biraba buri gihe n'iyo imodoka iguye niko bigenda ariko birababaje cyane ni ukuri abanyarwanda kandi umuntu ufatanywe bene icyo kintu akwiye igihano cy'intangarugero ntabwo akwiye igihano nk'icy'abajura basanzwe we ni umujura w'umwicanyi nabyo byongerewe ejo azagende yirata mfite laptop uyifite se wayikuye he wayiguze angahe vuga ngo mfite umugayo n'umuvumo kandi urabifite kandi uzabipfana telefone ni hahandi sibyo bagenda bakagurisha kandi bakabigurisha abiri kuko bariya banabyiba tugire ngo ni nabo babikoresha abenshi ntibazi no gukoresha laptop aragenda akabigurisha amafaranga abiri natwe twese twirinde kujya tugura ibintu bya magendo muhuye bigenda arakugurisha laptop afite imangazini yayo nanayikugurisha ajya kwerekana we fagitire yari yayiguriyeho ubone ko atayibye erega ahandi ni uko byacitse izo za sheyiseri tuba tuvuga ngo ziratujya imbere wagenda ukagurisha telefone utamwereka ko ari iyawe ntabwo yayikugurira niyo wayimuha ku mafaranga 10 ntayo yagura twe rero hano ahubwo twihutira ngo tugure ibya bike ibyo birababaje cyane numvaga ntari na redi kubivugaho kuko sindabyakira ikindi ntarakira impanuka nk'iriya ubundi ntabwo zikwiye kuba zikiba mu Rwanda nta muntu n'umwe utazi imiterere y'iki gihugu cyacu imisozi uriya muhanda vrema ni mubi buri muntu wese awugeramo akagira ubwoba akitwararika njye rero nagerageje no kubaza dore ko nkunda kubaza kubi abantu bakakubwira bati ariko nyiri imodoka aba yavuze ko ugomba gukora amatura ya nayo uriruka rero kugira ngo uyakore na ya polisi na za sofiya biba mu muhanda sha umenya kabisa ariya mabisi simbizi umenya bo barayasoneye rero rwose yarasonewe mbona nawe uzarebe ko bagucaho ariya ajya mu cyaro cyane cyane umuntu azakubwira ngo urakora amaturane Kigali Rubavu wowe nturi umuntu uri imashini reba isaha umushoferi yabyukiye reba ukuntu yiriwe agenda reba ishyire mu mwanya we wumve ko nawe ananiwe none wowe wicaye hariya gusa utegereje amafaranga ari bugusange abanyarwanda ngira ngo wakongera akaturema wenda yaba byashobokaga ngo Imana yongere itureme kuko ubu ngubu nayo yamaze kubona ibyo yakosora gusa rero ntibishoboka birababaje cyane ariko ngewe mbambwira mwebwe urubyiruko ni ukuri mumbabarire ntimuzakurane iyi mico ni ukuri mureke tujyane nayo ntimuzayisigarane bana bacu rega niwo mugisha dusaba Imana ngo ntituzasiga ubusa uzi kubyara ugasiga umwana wiruka ajya kwambura umuntu wakoze impanuka
gusa wasize iki? Ubusa. Uzi kubyara ugasiga wa mwana wikunda, ejo bundi azaba ari bose avuga ngo genda ashaka amafaranga gusa, uko wideburuya ngo ubigereho birakureba. Sha afite ubuzima bw'abanyarwanda mu maboko. Ubwo nawe aho uzaba uri, ko bambwiye ngo dukomeza tubibona n'iyo twagiye, uzaruhukira mu mahoro uvuga ngo nibura nasize umwana? Wasize ubusa. Sawa, mwakoze. Mwagize neza, mwakoze kwemera kutuganiriza. Imana ibahe umugisha. Amina, ndabakiriye rwose. Uwanyu wo ngo nta muntu urubyiruko n'uguhaye umugisha, burya tujya twibeshya ngo umugisha w'ababyeyi. Rimwe na rimwe umugisha w'ababyeyi uba ufite n'ubwandu, ariko ni mwiza, urakenewe. Rwose wabuze umugisha w'ababyeyi uba wabonye umuvumo, ariko urubyiruko rukaguha umugisha, ntako bisa. Ni ukuri ndawakiriye kandi namwe ndawubasabiye, Imana iwuduhane. Murakoze cyane. Mugire wikendi nziza cyane n'abakurikiye iki kiganiro One Nation Radio. Twizere ko ariko bacyumva bakagikuramo n'amasomo. Nabo bagira abarimo byinshi nk'ubwo butumwa utanze bwa nyuma hari abo mbona ko bayakuyemo, burya hari n'abanyandikira mu gikari cyangwa bakampamagara. Nubwo ikiganiro cyarangiye uvuze ikintu kiremereye cyane, umuntu akavuga ati ayo mafaranga nyabone sinitaye inzira biri bunyuremo. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Hari abantu bita ku nyungu, ntamenye iyi nyungu iraba mputaje bangahe bigenze gute, ugasanga haba umuntu abantu bagifite. Murakoze cyane. Namwe mwakoze.